Aho bahereye bavuga ko ndakora siporo, noneho bazanshyira. Aho nakinguriye ibipangu. Zamu! Ariko uzajya uhora uri muri gutereta ibyuma n'akandi kazi ukora wowe. Si ubu ngubu ugiye kumbwira ngo nsubire koza imodoka nanone? Eh? Ni ukubyuka uterura wabonye akazi. Icyo cyakuzanye hano. Reka mpase mabuja, ubu mwajya muhora munsuzugura ko ngo ndi uruzingo, njye se ubu ngiteruwe nabi iki? Umva nkubwire. Uri kunyumva neza? Yego. Uneza amatwi neza ku buryo nta kintu na kimwe ndibuke kigataka hasi. Kumva, mabuja. Guhera uyu munsi ubu tuvugana, sinzongeye ko nawoza iriya modoka. Eh, iriya modoka sinzongere kuyoza? Winsubirisha amariko, wabyumvishe neza? Sinzongere kubona uri koza imodoka ya bosi. None se ko bosi None se iki? Ko bosi yageraga gutya akangurira akantu nkayoza. Aha ntabwo tuguhemba. Aha ntabwo tuguhemba. Mwe murampemba, ariko bazunguwe. Ako sinakubwira ngo ukamuca amagambo menshi. Sinzongere kubona ngo uri koza imodoka ya bosi, wanyumvishe? Ko mabuja, ubu ngubu urabikomeje koko, ntukunde iriya modoka yanyu yamvunaga Ako se ntabwo kuyoza. wumva? Njye nimba uyu munsi unyemere ko ntazongera kuyoza. Urimo uranonga n'intoki wowe, nta soni? Mabuja, oya. Guhera uyu munsi Eh, nzongera kukubona uri kozaho n'icyo gishobora kuri iriya modoka, uzahita Ubwo ngubwo njye ngiye kujya nikorera akazi ko gukingura gusa, ibintu byo koza imodoka no koza ibyombo ntabwo Nabikubujije. nzobyongera. Nabikubujije, kandi ntugire ikindi ujya kumbwira. Eh, sawa rero. Wanyumvishe? Yego, mabuja. Sinzabisubiramo. Sawa. Nizere ko wanyumvishe. Uri guterura ibyuma. Eh, reka ntabwo nkeneye kuguma ndi uruzingo rero. Ewe. Eh. Buriya ageze ntunduhuye se, buri ahora noza kiriya kimodoka cyanyu cyashaje kuriya cyinshi ibisebe. Sha, ngubu ngiye gukaza umwitozo. Sha, We Zamu. Zamu. Oui, boss. Ariko wumvira he? Ariko boss, ubundi siba nakwitabye koko? Uba wanyitabye. Nakwitabye akazi kanyu, mabuja ejo bundi yankuye mu byo koza imodoka. Ziba. Wagize gute? Nako ndibutse, urumva yari yambwiye ngo upfa kupe. Reba izi ndabo, reba ahantu hose nahereye guturuka haruguru hose manuka. Si bose aka kazi ubu ngubu murongeraho bibiri koko? Uzi ko uri umusazi. Zamu, twavuganye gute? Hmm? Gusa hano twavuganye gute? Twavuganye ko ndajya noza imodoka. None se ubu ngubu uzi ukuntu najyanye sa? Urabizi, ntabyo uzi. None se ko nabonaga, reka mabuja yarambuye ngo sinzongere kuyoza, boss. Yarakubwiye ngo ntuzongere kubaza. Ariko se ubundi, boss, ubundi nta modoka wayigurishije ko ishaje? Uzi ko ushobora gutera umuntu umujinya ugatuma kwirukana aka kanya? Si iwanyu wahavuye hakunda? Eh boss, oya rwose, na boss njyewe ndanagukunda, ni ukuri buriya. Umva ibyo nari ndimo kukubaza. Yego boss. Uri kunyumva neza? Yego. Ndashaka umbwire ikintu kimwe. Uza hano mu byo twavuganye, koza imodoka ntabwo byarimo? Ah boss, ibyo bintu ndanabyibuka n'ibyo wambwiye nkigera Umva hano. kandi. Ariko mabuja yaje arambwira ati nta modoka urabona. Boss namugiye inama yo kuyigurisha arabyanga. Ngo yangiriye cyangwa niwe wayingiriye wowe uje ejo bundi? Ariko boss, ushatse wanayigurisha rega, kuyoza birangora rwose. Uvuze? Nyine navuga ngo nuyizana ndaza kuyoza. Karakunaniye utahe? Oya. None si ibi wirirwa uterura Hmm? ukarinda iyo ukubura hano aya masaha, waraje umbwira ko uzinduka, ntabwo uri kunyicira imibare? Nyine boss, uyu munsi naryamiriye, ariko uyu munsi ntabwo nigeze nanaterura kiriya kintu, nakihoreye ariko. Wazakijugunya se? Eh boss, ese wajugunya iki kintu boss? Uzi ko nakiguze amafaranga 300? Twikomereze, wari ukiriho kumbwira ngo nyoko buja ngo yakubwiye gute? Nyine ndi kukubwira ngo yari yambwiye ngo iriya modoka uyu munsi sinyoza, ari buze kungurira intuza, birya bintu bita amaciti. Amacita? Eh. Hano haza wakiriwe nande? Wowe boss. Nigeze nkubwira ngo ntuzoze imodoka? Oya. Ariko si ibyo ko uyu munsi ntayogeje, indi minsi yose nayoza kandi yabaga isa neza. Ubu se kuba nayisize mu kinamba ngo bayoze, twarabisezeranye njye nawe, uri kunyumva neza ko imodoka igomba kujya isohoka hano yogeje kandi neza? Yego. Uri kunyumva neza? Ndabyumva. None uri kundataho umbwira ngo nyokobuja? Ariko boss, buriya rero ushobora no kuba utayisize mu kinamba nyamara. Genda umubwire aze hano. Eh? Ndavuze ngo genda umubwire aze hano. Yego. Soni. Wowe nawe muzajya muyanyishyura amafaranga mba natanze mu kinamba. Uranyumva neza zamu? Yego boss. Ihute. Ariko ninsanga adahari? Ubwo utangiye kunsuzuguza umuzamu, banze mbanze ndebe ko ufite n'ubundi ndamuhinga, narabimubwiye. Ariko boss, uragira bagufunge? Yewe, narabimubwiye. Ese uracyari hano? Nagiye. Narabimubwiye, ndavuga ngo njye nawe umwe azica undi, nzamutsinda haye. Noneho ntago dukizanye imbere na muherewe uyu mugore. Noneho ndamwica, ndamwica, nta yindi gasopo yindi, nta warning ya mbere cyangwa iya nyuma. Boss. Ariko simbwa Boss, ngeze hano hirya mu gikari ndamushakisha. Uramenye ntumbwire ko mubuze. Kose boss, ko mbona Mu bintu ugiye kumbwira, zamu, ntumbwire ko wamubuze. Kandi njyewe Ntumbwire ko wamubuze, nibyo. Ariko harya kuri stock yo hepfo numvishe nk'umuntu, ariko sinabyitaho, mpise nigaruye. Zamu, reka nkubwire, ntumbwire ko wamubuze. Boss, ko mbona ufashe icyo kintu uragira ngo umwice? Ndavuze ngo uri kubona ukuntu ki ihumuriza, ntumbwire ko wamubuze. Ah, boss, utambwira ko navuye iwacu mu cyaro ushaka kuzajya unkubitisha icyo kintu. Ngaho mbwira ngo wari ugiye kumbwira ngo ubonye nde? Mubwiye ngo mvuye, nageze mu nzu ndamushakisha ndamubura, ntuzahandi akameza yakundaga kuba yicaye ari gusenga. Uri Bose kunukira mu gihe uri kuza ntawe uzanye. Boss, ko mbona ufashe uburakari? Eh? Ndashaka ugende umunzanire. Si boss. Nta n'ibindi bintu ngomba kuvugana nawe. Rero bose, ubwo ngubwo birasaba yuko umuhamagara kuri za telefone zanyu n'ubundi usanzwe umuhamagara. Wumva byagenze gute? Ndavuze ngo subirayo, uwo muntu wari utangiye kumbwira ngo wumvise avuga muri dushe, uze umuzane. Gira vuba. Bose, noneho rero Gira vuba. Gasanga buriya buragiye buragambana nutaza umuzanye urambona sha. Urapfa mu cyiciro cye. Kugira ngo wumve ko nta n'imikino ihari. Umaze kunkeneka ngo imodoka ntikoge, ndi nyir'urwano, ngo nyokobuja yaragutegetse, yagutegetse se yarakuzanye, aragukoresha, arakwishyura, niwe yaguze iriya modoka, niwe wubatse iyi nzu, niwe wishatse, niki? Ubwo naba nsuzuguritse. Navuze yuko umwe azica undi hano aha ngaha. Uzakizwa n'ubuyobozi cyangwa umwe yica undi. N'ibyo kandi. Ubu ngubu nta muntu utureba, reba neza ko numva umuntu itotomba aho ngaho. Se wa mugabo wawe ese uyu ni cya kigabo cyawe? None umunsi ko kiriwe mu rugo byagenze bite? None numva ukuntu kirimo kuvuga n'ibintu byo kwicara. Nubwo si kiranyica none ese koko nabikoreraga iki? Tugende gukoresha hahera. Uramishe hehe se? Waretse nkigendera nkasimbuka hariya. Vuga. Kajose nicyo. Cyo reba neza, reba neza. Noneho umunsi kiranyica. Urabizi. Tujye kujya kwigisha. Uze nta handi hantu nanyura. Nkamubona uko umushishimura. Ese uri hano? Uri kuvuga ngo iki? Uri hano se? Zamu nagutumyeho yavuze. Yaje akambwira ngo yakubuze. Ntabwo nari Marise nese. Kabiri kangahe se? Nese ko ufite ikihe? Hano ni iwanyu. Uri kumva umuhumuro wacu. Ishyire hasi. Nese umeze ute? Ese we narakunze nukunze nyakiriza imihoro ngamuye. Mvi ruhanje. Nako se wabaye iki? Soni. Wabaye iki? Unacunze. Ego ko. Ako se watse icyo kintu cy'umuhoro wakiretse. Si undi ugikuye icyo kintu. Icyo kintu gikoze. Ntunyegere njyewe udatuma nkora ibidakorwa. Ako se mwuka bya. None wariye amavubi. Ahantu uvuye wabaye iki? Soni. Nese habaye iki? Njye ntabwo ndamubwira neza ukambwira nabi. Habaye iki? Ndashaka kubaza Zamu mwavuganye ngo iki? Hari imodoka ubona? Iriye se ahubwire wayiriye? Wayiriye? Ibyo wamubwiye ntubizi. Wayiriye? Ibyo wamubwiye ntubizi. Nose nambwe ngo uzayikora ngo wijyane. Ariko ubundi wari uri muzihendura uburizi Nta ituma yindi ninjira. mikaka. Zamu namutumye ubwa mbere Amahane arakubura, yawe ni aza ubwa umunsi. kabiri. Ni umunsi pe. Si ubu koko nzabigenza gute? Ntugeze gufata iki kintu cy'umuhoro. Navuze ngo uyu munsi turabonana. Ariko sha ushaka ukibera gutyo nkakigukebesha ari njyewe. Cyangwa ubu wabonye nza mvuga neza ukagira ngo njye hari imikino nta mikino. Ndavuze ngo ahubwo igira hirya utaza no gucika ukanyica rubanda. Katuma nkikwasa. Ariko rwose ngo wowe wakishize aho ngaho mbajya nkuvugisha neza ukancika. Uramvugisha neza se neza. Soni. Nakubajije ngo Zamu wamubwiye ngo iki? Zamu namubwiye ngo mbigusubire Ajya asuzugura. Ntazongere koza imodoka. Yego. Nawe ntuzongere kuyigendamo. Nzajya nyigendamo. Ni yacu. Ubundi nk'ubu. Navuze ngo icara wigiye hirya. Utaza kumbona njyewe. Ariko ubundi umva. Ngo ntamubwiye ngo ntazongere koza imodoka. Tuka. Ngo ntazongere koza iki? Tube seriye. Urimo ufite ikihe kibazo? Ivugishwa ibyo. Ariko nyine wowe ufite ikihe kibazo? Barabaduteje ariko uyu munsi turakizwa n'abayobozi. Gituma nza ukangira icyo cyico uwo muhoro. Ko ndutse mu gikari ko nari nibere mu gikari. Nkaza ndi kuguhobera Kinanyegerera telefone. Nanagukumbuye ukaza ucihu. Unankumbuye se njye naje ntagukumbuye ubu nakubonye. Ese sinari ndi mu gikari. Urabeshya ariko. Bizagaragara. Kandi ayo mahane yawe, Bizagaragara. ayo mahane yawe agomba gushira. Ubwo ujya wibeshya ngo ni ubwenge undushije. Agomba gushira. Ah ah. Amahane ufite agomba gushira. Mwagize amahirwe sha, mwitwa abagore. Nje ngukumbuye, nza nkuhobera, urambaraje, ndakunura hariya hasi, si ubwo ibyo. Wari wabarikize, wari wabariki soni? Ngaho ukomeza wivugishwa ubwo bugambo bwawe twumve. Ariko ubundi reka nkubaze. Umbaze iki se? Uba ufite iki cyo kuvuga? Wasaze ngo nabujeze Ngavumbura. Koza imodoka, wasaze, wasaze. Njyewe kuba wasuzuguje umukozi ukamwirukana, imirimo yose yanaga njye uyikora. Noneho Urasa ni nicyo gute wigaruriyeho. Ushaka Zamu, ah. Kwirirwa umeze gutya, Zamu yoza imodoka. Murabeshya, nzamenya ibanga mufitanye na Zamu. Nande? Na Zamu. Ubwo nayo murarifitanye wese, ntabwo we yabikubwiye mutavugana. Wirirwa unsuzuguza, imirimo yose yanga warayimariye, urayimanga, gukoropa kose, ibyo guteka, gufura, none wakoza akamodoka kamwe dufite aha ngaha muri uru rugo, imwe itagira iya kabiri, ngo birakunaniye, ngo Zamu umva ajya acunga igipangu, acunga umutekano w'aha ngaha. Urasubiriye. Nawe ujye woza imodoka. Urasubiriye. Ndasubiriye iki? Njyewe ntabwo imirimo yose nyikora. Ubushize warambwiye ngo njye Wari wambaye gukoropa. umwenda utameshe, wari waza mu nzu hadakoropye, inzu idakoropye, ko byose mbikora. Nawe rero nta Nuko uzi ko biri mu nshingano zawe. Nawe biri mu nshingano zawe. Ukize wirukanye umukozi, si agahimano washakaga? Si ndaje, ndaje nywere. None nawe uri kumpimiramo. Ni agahimano washakaga, ujya. Urabeshya sha. Ni hasi hejuru, ni njye nawe. Nakubwira iki? Singutinya, singwinginga. Uzantinya. Singusenga. Uzantinya, ndabizi. Gutinyamo ibikiza? Nzakwereka ukuntu nzabigenza kandi uzantinya. Uzabigenza ute? Uze kuza n'abayobozi. Ubuyobozi burahari. Nka cya gihe ujya kuzana abayobozi, ukaza naramutwara siguzana. Noneho uba uriteguye ko ntazongera? Uriteguye? Uriteguye duhangane? Ntuzarenga portail. Uriteguye duhangane? Uzarenga portail. Boss. Si uyu nguyu aba avumbutse hehe? Ubu uvumbutse hehe? Ziba, abanza mbwira ibyo yaraje kumva. Azamuwe. Yibwirira atazamu. None se? Nubwo Siko kirimo kirahagira kino cyo. Ese kumubuza? Mureka, mureka avuge. Boss, Mureka nje kukubwira ko cyagiye nagiye ngiye kureba mabuja. Burya rero urumva uzi ibintu byaba, ariko Usanga yashiririje. Oya. Se kirimo kirakanura mu biki kino? Urumva nkase hajya hirya, sinkubwiye ko muri stock harimo, numvisha hikangamo ikintu cyagiye ntambutse, mbaye nkijyaho, noneho nkirungurukayo. Ese ubundi hari Aha! Kutangiye, utangiye kwikanga iki? Uretse baraba, ureka tubwira. Ubu ufite ubwenge? Urabeshya. Ubwenge wowe? Urabeshya, urambona. Urabeshya, urambona. Ubundi boss, Reka sibabivuge. Boss, sinavuga ko nzagufatira umujura. Kandi ugira umuntu. Wowe ntawe ufite. Umujura. Ziba, genda rata undebere uwo mujura. Ndavuze ngo Umunzanire. nturenga aha ngaha. Ndajyayo n'ubundi ejo Genda umunzanire, ahubwo jyana n'iki kintu ataza ku wankubise urushyi. Jyana n'iki kintu sha, kijyana Nturenga aho. Ziba, zibaho, jyana n'icyo kintu rata ataza no kuguhohotera umujura. Boss, umva, witegure. Eh, gende, gende. Uraguhereza mu gikari kuri zari iki? Aha ko ari wowe, nta kintu kiriyo. Uraje urebe sha, ejo bundi warankubise ndakwihorera, uraje nguteze boss, nanjye sha. None wumvishijemo iki? Ngiye Nyine kukivumbura. niba ari n'imbeba ziri muri stock. Ko numva muri guhana amagambo, afite ikihe kibazo? Hakuze ugiye gushima uriya muzamu. Shego, uriya muzamu ni uwande? Uriya muzamu. Ni uwande? Amagambo afite. Mu kanya wambwiraga ngo iki? Ngo nirukanye umukozi, ngo umuzamu. Nakubwiye ngo ibanga mufitanye rizamenyekana. Uriya muzamu kuko Ariko wategereje. Ngo nawe urawe wicaye ngo urategereje. Ndategereje. Ndahaceceka. Tegura boss. Aha twavuganye ngo iki? Wabuze kongera gutya, genda. Itonde, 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 itonde. Nakubwiye ngo urambona ye. Inkucika njye ngiye ko Zibaho, zibaho. Boss, boss. Yaraje gukora imodoka. Hagarara ahangaha, hagarara. None se uyoboye ko Icarana haha, icarana n'umugore wawe kuko ubu Umugore wanjye gute kandi yanzanye Uyu gukora akazi, imodoka niwe yanjye ngo yapfuye? None se uyoboye ko hahandi Igira inyuma bimbwire hahandi neza. umuntu uza hapfuye wowe. Mugi hapfuye, yaraje kugukanisha se mbimenye ko asigaye agukanisha? Ibyo nakubwiraga ngo hano habamo mekanike nyinshi zitandukanye. Ni wa muntu naganya nawe ukubwira nijoro nkabyibagirwa. Ntabwo rero. Ariko wowe uko wari umukanishi aje gukora imodoka, bite byawe wowe? Ibyo uri kuvuga. Uyoboye ko yari yapfuye hahandi umuntu uze mu Byihorere, ni hehe yari wari waje gukora? Njyewe madamu wasanzwe n'ubundi ndi umukozi wamuresha nk'umuntu w'umukanishi. Njyewe Ntabwo ari wowe usabwa imodoka. Yari yambwiye ko imodoka ye hari utwuma twabuzemo twapfuye, nitwo nari nzanye. Imodoka wayihasanze cyangwa nawe wahasanze? Imodoka nayo nahasanze. None wari uri gukana iki mu cyumba? Imodoka hano tuyiparika hanze. We yaje dusanga ambwira ko imodoka wayitwaye ngomba kuyitegereza. Ajya Ukaba uri kuyitwara. kujya kuyikanikana n'umugore wanjye, Ajya mukanisha kuyitwara. Ariko si ibyo gukanisha n'umugore wawe wabibonye? Wabibonye uyu mukozi wawe umeze nk'umusazi? Ndagushahurira amacinya, reka Ujya nze mpamagare gabanya ubuyobozi. amahane, gabanya amahane, gabanya amahane. Ntugire ikibazo. Ndamushahurira amacinya, reka nze Uyu mpamagare mukozi wawe ubuyobozi. unzanye nk'umusazi se, ubu nibyo yaranzanye ibi bintu byanyu by'amafuti? Boss, Hano boss, se wahinjira ari iwawe? Aha wahinjira ari iwawe? Hano ni Nahinjiye mfite umunyinjije. Ariko ubundi wamuzamu, ubundi waje mu kazi cyangwa waje kunsenyera? Si ubundi mabuja, ubundi ni uko ubona nambaye ingofero yanjye njyamo amabanga yanyu yose aho mwahereye Waje mu muserera kazi njye. cyangwa waje kunsenyera? Nsubiza. Eh? Nsubiza, waje mu kazi, waje kunsenyera? None se uyu mujeni yari yaje gukanika? Muceceke Yaraje mwese. gukanika. Bivuze ngo ni wowe uza gutera ijeki hano. Uza gukanika hano kuko ugakanisha, wamara gukanisha n'umugore. Reka nkubwire boss, ubundi urumva udusore nk'utu tuba dufite ibintu bishokombeye uzi ibintu dukora abagore banyu mwagiye. Yego, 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 yego. Zamu, ugira umunwa. Ariko uzi zamu nuko Uwo ubushize wari wagiye kureba umupira, uyu mugore namufashe yaragiye neza, kumva ibintu yaragiye kureba. Ni wowe uza gukanisha, gutera ijeki mu rugo wanjye. Oya. Twumvikane. Reka nkubwire. Nanjye nzagutera ijeki nkurohire. Reka twumvikane gatoya. Uyu mugore niba ari umugore wawe, njyewe tuziranye nk'umukozi nk'umukanishi ukanika amamodoka. Umukanikira nyine. Umukanikira imodoka ye. Nibyo, nibyo. Yanzanye nk'umuntu ufite Nuko imodoka. Boss, reka njyewe nkubwire uyu do boss, njyewe reka njyewe Oya. wamukubise, boss. Mwihore, abanza asobanurire hano. Ureke yisobanure ariko. Nta soni mugatinyuka nawe zamu, umuntu araza akinjira hano mu gipangu ureba hirya muri zamu wa hano, baburetse mwese. Uyu we menya ndi bumusigarane nawe y'irembo. Boss, Kuko reka nta kintu maze aho. Boss, nsombwe ngo nsohoke ahangaha. Ndabikubwiye nawe ndagusoma. Nanjye ngo nsohoke. Reka nze noneho nanjye nje hararya mu gikari, noneho urebe. Ngo ujye mu gikari? Ngiye Ugiye kujya mu gikari. Wabaye ugumya aba ugumya. Oya, mureka avuge nawe. Oya, naba Mureka agumya aha. avuge. None se ko Hari yazanye ngo yagiye nabaretse? Hari iki? Wamabusha. Zamu, wowe ugumya aha. tegereza, njyewe ndaje. Ugumya aha ubanze. Mureke nawe. Ntumbwire ngo uraje unyirukane, nanjye reka nze Hari ikiza? Nanjye reka Ndaje, noneho nze turaganira. umuntu ngiye kuza bahita bakwirukana nawe sha, nari naguhishiriye ubundi. Kereka niba ariko ushatse waguma hano zamu. Mureke ariko. Oya, Wamuretse. reka ngende, reka Mureke. ngende. Oya zamu, nagume hano. Zamu, garuka, garuka zamu, garuka, garuka, garukira aho nk'umuntu ukomanze zamu. Oya boss, Ariko njyewe wamuretse. ndaje nkwereke. Wowe. Wamuretse. Waretse zamu akabanza Ugize ubwoba. agakingura, nturi kubona ibirenge munsi y'urugi? Waretse zamu Zamu, agakingura. genda. Zamu, garuka. Genda ugende. Garuka, dore ari mu gukomanga cyane. Oya, mureke. Si ibintu wa mugore we, kandi wowe ukomeza kunteza zamu. Ese ko ufite ubwoba? Ubwoba bw'iki? Waza akagenda Kwanza ahubwo wowe wicaye hasi. Gabanya, Wicaye. gabanya amahane, gabanya amahane. Ndavuze ngo hasi, ndavuze ngo hasi. Muri shashi. Ah, Mureke. Nawe ntabwo ndavuze ngo hasi. Reka Ufite tubanze turebe ubwoba. ibyawe nawe. Ufite ubwoba bw'iki? Ese ngende kubwira zamu maze Mabuja, wabibonye? Mabuja, wabibonye? Dore. Ntiwongere kunkorera kuri chéri wawe. Dore mabuja, dore. Akase ko noneho kavuye. Mbura nkubwira njye mpisha amabanga menshi yo muri uru rugo. Uvuye kugira ute? Ahubwo zamu, ndabona uri n'umunyabwenge wowe. Uvuye kugira ute? Urumva? Mvuye kuryama. Uvuze ngo iki? Kuryama he? Uvuze ngo iki? Ku buriri bwa nde? Aha ngaha ni iwanyu? Ni wanjye. Aha ni iwawe? Guhera ryari hano ari iwawe? Hashize igihe. Utari kuvuga, uri kuvuga udidimanga. Hashize igihe. Ariko se ubundi mabuja, ubundi ntabwo We! yanshimye. Reba, boss yanze no kongera kuvuga, reba ariko. Attention! Njye nzakugurira akantu uzamu. Ubwo se ubundi Ni kumva uri umugabo cyane. kuburana, uri kuburanwa n'ibiki? So, Ni ibi ngibi wigwamo hariya ntari hano. Nawe ni ibi ngibi wirirwamo iyo Ariko nagiye. ibihe birirwamo. None se ubu wowe avuze gute? Avuze ngo Hanyuma we ngo wabirayemo. Chéri. Wowe wabirayemo. Akose nk'ubu. None se Iyo niba iyo uzana umwana ungana gutya unsize aha, wumva Itonde. nta sano ufite? Itonde. Ahubwo ndabona Nawe uzana uyu kuvukamo nguyu. intambara. Nanjye nagiye. Urabona Ese hashobora ubundi uyu kuvukamo intambara. uzi ko umukozi niba yaragiye Udakomeza adashobora kumubwira kuza nabi. akaba undi mukozi? Udakomeza kumubwira Okay, nabi. uyu ni umukozi. Uyu ni umukozi Ubundi narinze. reka maze Uyu mubaze. nguyu ni umukozi. Uyu ni umukozi. Ubundi se ajya kuguca inyuma azana abandi bagabo? Ni umukozi. Niyo yaba atari umukozi kandi akaba umugore. Arambwiye ngo Cyangwa- yararyamye, umukozi aza kuryama mu buriri. Ese ubundi we ko ntacyo avuga? Ushobora no kuba no Ubundi we ko ntacyo umugore avuga? nyine. Ni ikiragi. N'umukozi cyangwa umugore. We ni ikiragi. Ariko wa mugore we, ko numva ufite utugambo twinshi, n'utwiki n'utwiki? Ariko nawe uba Ndakubwiye ngo- uhagaze aha ngaha wumva amabanga Cecekesha uriya, uyu nawe n'uwanjye nzi uko Uracyakora twivuganira. cyangwa Ngo ki? Acecekesha nkanda aha ngaha. Si ubundi iki cyo kiri kureba gute? Asoni. Ese ubundi ye? Ariko umuntu azajya yizanira umuntu nawe utangira Urimo urakora cyane ubundi wowe. Ubundi kuba mpagaze aha ngaha, njye nkaba mbe Urabeshya, hasaga umuntu. Ni njye muntu uzanye ibi bintu byose bibera aha ngaha. None se Si njye muntu Hasaga umuntu, wahuje aha reba, ngaha. hindukira urebe. Ese wowe wa Urabeshya, Si nzamugutsinda. wowe uzanye amatiku yose ujya kuzana abantu? Nanjye reka ni mu rugo iwanjye. Mfite uburenganzira bwo kuzana umuntu hano nshaka. Si ubundi bose wagakubise ubundi. Yihorere buriya Akubita. Oya, mu kanya abagabo ntabwo turaza ari guhangana. twarwana, ariko Turaza guhangana. Wakubise uyu nguyu se? Umva we. Oya, umwe muretse. Kubita uyu nguyu. Oya. Genda gake. Ndavuze ngo turaza Ntuhorere guhangana. kuri chéri. Kubita Ugende uyu mu nguyu. gake. Komezanya na chéri wawe. Kubita iri Kwanza habara ryawe. musohokane na chéri wawe. Namwe ariko musohoke. Nawe sohoka. Aha ni iwanjye. Nanjye hano Wagahungu, iwanjye. utaza kunsuzugura hano. Nanjye utaza kunsuzugura. Musohokane n'iri habara ryawe. Waje Musohokane. hano utansanga. Ubundi aguca inyuma yo Musohokane. Sohokana Ubundi aguca inyuma yo kuburana. Abona. Umva, reka nkubwire wa mugore we. Ubundi nkawe. Nta kintu umbwira. Genda gake. Nta kintu umbwira wowe. Genda gake. Nta kintu twavugana. Uyu mukobwa aranavuga. Turabonana. Tubonane ahubwo ni gute? Mwe muretse, mwe mubonane. Oya, tubonane. Turabonana. Mwe mubonane, mureke. Mbaze, mwe mutuze. Mwe muretse, njye gushaka ubuyobozi. Turabonana, murabeshya ye. Oya, turabonana. Uzamu, genda. Genda, ujye kuzana ubuyobozi. Bose, tujye kuzana ubuyobozi. Zana umuyobozi, zana umuyobozi sha. Ibintu byabereye aha ngaha. Genda, genda, genda. No nkwereka abantu bari guserera hano mu ngo ugende mwe, ugende nkwereka. Mudugudu, dore ni aba ngaba nakubwiraga. Uzi ukuntu bararwanya ng'ivumbi riratumuka, urumva? None se wagwanaga wapfa iki? Si aka kagabo se muyobozi, ni aka Akagabo, kagabo kaba wowe kaje ntabwo guca. Aka ngaka, Ni aka. Akagabo ni wowe. Ni aka. Uyu niwe ni aka. Ko numva ari ibibazo, ko numva ari ibibazo, Ntabwo ndi iwawe, ntabwo ndi iwawe. ko numva ari ibibazo. Njye ntabwo ndi iwawe utajya kwita akagabo. Nawe nzi ko ushinzwe ibibazo. Se ubundi Nk'umuntu w'umuyobozi. Mudugudu, wabazanye ukabazanamo hariya. Nk'umuntu w'umuyobozi. Bashyiremo hariya Nk'umuntu w'umuyobozi, kuki muri kumvugiramo? Mwateze amatwi z'amakanzu? Ceceka, umuyobozi abanza. Utajya kwita akagabo kuko sindi iwawe. Ceceka, umuyobozi abanza. Aba bantu bari gusakuza gutya, mbwira ikibazo nyirabayazana y'iki kibazo, umbyumve neza nk'umuyobozi. Njye nkubwiye ukuntu barwaniye aha ngaha, ntabwo njye nashobora kubivuga bose bahagaze gutya, ubu usageze unkubita inkonji. Nyirabayazana ni uw'ikibazo ni uwuhe? Ubundi uyu nguyu yazanye uyu, urumva? Azana aka kagabo. Uyu ni mabuja. Bosi nawe azana kano kana nakuyu mukobwa. Aka ngaka. Ako ngako ubona kameze nk'akana. Musobanura umubwire ko uri umukozi narinzanye. Akabebe. Reka mubwire amakuru. Ariko umukozi uvuga akaryamye iwawe. Ariko mudugu urumva. None se ntiyajana niwe Si ubwa mbere bosi amuzanye. Ariko nkatwe nk'abayobozi iyo duciye ibibazo byo mu ngo. Ehe, zamu, si ubwa mbere. Si ubwa mbere. Wowe si uw'iki wowe? Ubu ngubu ni ubwa mbere Ugiye igisaho ubu. Zamu, ibibazo by'abagore n'abagabo bagize ibibazo nk'ibi ngibi, uko tubikemura twebwe nk'abayobozi tugomba kumva ikibazo cy'umugore n'umugabo. Ariko ndi kubona nyirabayazana ari umugore n'umugabo bagiye kuzana ibintu by'ubushoreke utamenya uko bimeze. Njye ndi kubona Ntiwumva aka mugore? gakobwa, ngwino hano. Kajyane. Aka ndakajyana ndakicaza aha ngaha. Hano. Kasohore kagende kasohore. Icara aha ngaha. Icara aha ngaha kwanza. Icara aha ngaha. Ndakubita ndagushiramo igiti. Icara hasi. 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 Icara hasi. Icaraho. Icara aho ngaho. Aho ngaho niho wicara. Narakubwiye. Zamu, akandi kagabo gasigaye. Umva wa mugore we gukomeza kunshinga. Icara aha ngaha nawe. Icara Ntabwo narizanye. Icara hasi. Icara hasi. Reka nzane aba ngaba nabo. Ni ba nyir'urugo, ni ba nyir'urugo ba bosi bawe. We muze hano. Muze Hera hano. kwa aka kagore niko Muze hano. Akagore nawe. Muze hano. Ngiye nshaka kumva ikibazo cyanyu. Akagore. Muze Akagore hano. se ntabwo ari Ariko ubwo nyir'urugo. ndi kubona uyu nguyu ashaka kwiruka. Rambura amaguru neza. Uyu mugabo ashaka kwiruka. Kazi. Oya, wowe muzirika ariko. Oya ndamuboha. Hera kuri uwo niwe nyirabayazana. Yewe muzirike uwo mugore wanjye. Wa mugore winshinga. Ndakuboha nawe. Winshingazaho. Nawe ndakuboha. Niwo mugore Aba wanjye ndababoha nawe ushaka nawe Aba bose muzirike. ndababoha. Kabohe kano gakobwa. Aba ndababoha kubera yuko Womeze ushobora Aba bantu. kuzunguza ubwo bunyashi bwawe wagira ngo Nakubwiraga ndababoha. Bakubohe. genda mu Acha mbaboha buyobozi. bakubohe. Agushahure sha. Sheri hangana bakubohe. Ndaje mbabohe. Uretse ngufashe, uretse Bakubohe. Aba ngaba ndababoha. Aba ngaba Asheri wanjye ni Ndababoha. mukanyaga cyane. Ahubwo nako kagore Bose ndababoha. Kajyane. Ariko muyobozi ubundi ugomba No kureba kuri umugore wanjye nawe bakujyana uri nyirabayazana. Ibaze umugabo ushaka kurusha umugore we. Aba ngaba nangije kubaboha. Noneho Ubukweto bwabo nabwo bujya hariya. Jugunya. Ndumva ikibazo cyawe. Nawe bakujyana. Nawe barakujyana kandi. Umva ndavuze ngo wa mugabo. Hariya. Utwende twe turimo hariya twose. Ego ye. Ntitudusohore. Ego ye. noneho mudugudu rero. Zamu. Ubundi byagenze gute muri uru rugo numva ruhora mu nkeke z'ibibazo? Mbabwire si wowe Nk'umuyobozi uranga. uzanye ukumva byagenze gute? Oya muyobo, ngiye impamvu nkuzanye muyobo. Ngiye ibi bintu byano ndabirambiwe. Mabuja asanga ndi kwikorera siporo akambuza koza imodoka. Bosi yasanga imodoka ntayogeje akankubita. Urumva? None reba muyobozi impamvu nkuzanye aha ngaha. Barwaniye aha ngaha mu kanya. Nturiya mabuja yazanye kano gasore ubona k'ubusatsi kano. Uri kukabona? Akayikureba hasi. Kano. Noneho akajyana Kari gutekereza kongera kwiruka nshobora gushiramo n'ikindi kigufuri kuko ndi kubona kari hafi kwiruka. Iki ni ikigufuri bose mbazirikiyemo aho ngaho. Oya bosi, Yewe niyo bari bushake. Noneho umva Namuzirike. Ahubwo so mabuja we nicira noneho mudugu ntureba bose abarantumye njye kureba mabuja. Ngiye kumureba hakurya nageze ahantu muri stock hariya tubika imyaka. Numva ibintu birimo biragundagurana bigundagurana ukuntu. Mpita ngaruka nirukanka. Noneho nje nirukanka nakase hepfo gakeya gutya. N'amakimbirane mpora minsi numva muri uru rugo. Noneho ngarutse. Gishaganya. Mu gikoni ukumva umuntu ari gushaganya nk'amabati se. Ashaganya mwana uzi noneho ikintu cyaba kikubabaje kuba uri umuzamu ukajya wumva ibintu birimo birakubitagura munsi mu ntuza. Biterije ki? Nibyo. Nibyo yavuga ngo yarari gukanika. Uzi ko numvisha abantu kuvuga ngo muri uru rugo ngo hazamo umugabo ngo bita ngo aterije Ugira umunwa za. Niwo wambwira. Ugira Do. Se ko yarebye hasi. Reka gukomeza umutunga izo ntoki zawe. Komeza zawe. Vuga ibyo uvuga Ngo aterije ki muyo? Komeza. Ngo aterije ki muyo? Ariko nawe ceceka. Urumva? Uzi amagambo agira mu. Nawe ceceka. Mbwira. Ni gutya imanza zabo zihora mudugu. Noneho mudugu nibwo nagendaga ngiye kumureba ngarutse nsanga mabuja ari kumwe na boss. Noneho barimo baraganira mubeshya banciye ku ruhande inyuma yabo mba nkwise nzana kano kagabo gatera amajeke mu nzu ya boss. Mba ndakazanye mbahuje na boss. Boss rero ntiyabyihanganira batangiye kumunyukanyuka. Aba nibo baba muri iyi minsi ngo bari gusenya ingo z'abantu, ngo ni abapfubuzi. Ngo ni abapfubuzi. Baze ngo gupfubura. Yego sha. Aba ngaba ndakwereka igihano babaha. Si ubundi mabuja nanjye ko Wihoraho. None umva rero, ntaguciye mu ijambo, noneho umudugu haciye akanya mpita nibuka yuko nubwo bose yahoze asakuza gutya, nawe yari yazanye umwana w'umukobwa, ariko uri mu kigero cy'imyaka nka 11. Ariko zamuka nkwereke. Umukozi hano. Kankwereke, wandegeye ikibazo, ariko ndi kumva ikibazo kiri hagati y'uyu mugore n'umugabo, nibo bananiwe kumvikana. Si uriya Rero mugore se. nk'umuyobozi, Dore njyewe icyo dore tugomba n'uyu gukora, nguyu. Uyu mugabo n'uyu mugore ubwabo bananiwe kumvikana. Uyu ngo nimba ari umupfubuzi, bango ni inshoreke. Ubundi aba ngaba kankwereke igihano babaha. Ariko Igihano muyobo babaha. Muyobo, mfite Babajyane. ikibazo. Igihano babaha. Mfite ikibazo. Ceceka muyobozi. Igihano ngiye atunga. kubaha ni kimwe: aba bantu binjira mu rugo, uriya akaba inshoreke. Ceceka umuyobozi Nk'ubuyobozi. atunga. Uyu N'ubundi uyu iyo umwana mugabo utamukubise akanyafu ntabwo Babashahure. Uyu Abanze nawe. mugabo Gushahure. yarashobotse. Iki kigufuri, iki ngiki n'iki ngiki. Mfashe Hera ibigufuri. kuri kano. Ngufashe. Umuntu uzongera kuzamo hano ngiye kubakwita, uzongera kuzamo hano tuzamubohesha ibigufuri iburyo Hera kuri n'ibumoso. uyu nguyu. Akira. Uhe baguhereho. Ngozi kungegera nk'izi ngizi. Garuka nawe sha, garuka nawe ahangaha, nawe garuka. Ubundi Muze mwereka aho mwicara. Reka. Ubundi ibintu mwigeze ni icara ahangaha, icara naho ngaho, zamu mwicaza ahangaha, mwicaza hariya. Icara mabuja. Aho ngaho, icara aho ngaho. Icara, urumva? Bariya. Umuyobozi azagushobora. Oya, nzajya nawe gushiramo n'igiti. Umuyobozi Nzajya azagushobora. gushiramo n'igiti. Reka ubinyirukane chéri wanjye kuri iyo mwirukanwa. Chéri wawe ko mutajyanye? Urabizi mudugu. Sikira. Urumva njye hageze umuntu ntorera kure. Ca bugufi nawe. Nakubwira. Akubundi zawe. Ngibi muba murimo murabizi, mugiye gusenya urugo rwanyu aho mutakubatse. Muri kuzana inshoreke, umwe akazana umugabo ngo ni umupfubuzi, ngo atera ibijeke, uyu nguyu nawe akazana ngo udukobwa dutoya tw'imyaka ngo 19. Ariko muyobo. Ni abakozi mbanzanyana, ndabazana akabirukana nkazana abandi. Mudugu, reka nkubwire, ntibarebe ngo ni uko ngo ndya umuceri wabo w'ubuntanga, njyewe ntabwo nkunda Kandi amatiku yabo. nzakwirukana muri uru rugo. Keretse mudugudu bakubise inkoni zo kunda mwese mwambura, akaba yakubita inkoni zo kunda. Nzakwirukana. Buriya akababwira. Ubwa Nzibeshye nze mubure. Ariko hari umuyobozi w'umutekano, ibintu nawe uru rugo bahoze iminsi barumbwira, numva abantu babimbwiye ikibazo, umuyobozi w'umutekano ntambibashe kumbwira. Ndi kubona urugo ndi kubona ruri ku manegeka. Umva impamvu. Ubu ni kubera iki? Umudugudu Uyu mugore w'umutekano. Yanyanduje n'inkorora, ubu wasanga ari ayo majeki yagiye Wewe. Ubwo none- Ni kariya gakobwa wazanye Ubwo nimba kwagize ni ayo majeki. Amajeki. Ni Ariko ubundi amajeki. amajeki ko nzi ko akora mu modoka, akora ku muntu nk'uyu nguyu. Ngo araza Mumbarize. ngo akamutera ngo ka gahungu ngo k'udusatsi, ngo kakamutera ngo tujeki. Hello? Zamu nawe akumva ibintu biri kubyigana. Umuyobozi w'umutekano, aba bantu bahora mu bibazo, mu nduru, wowe ubikoraho iki? Kandi uretse ibi birayi. Aba bantu barananiranye, kuki utamuhaye ripoti? Mubwire ko ari kwa Kugeza naho Ruzungu. zamampereye amakuru akambwira ko abantu bananiranye mu rugo, wowe kuki Musobanurire ko utabimbwira ari kwa kandi Ruzungu, ushinzwe ahangaha hari umutekano? izina mu rugo. Uyu Ruzungu ko Kwa yananiranye ngo Ruzungu, umugore ni we kwa ngo baza bagatera amasheke mu rugo iwiwe, kuki utambwiye amakuru? None ukabona ubonye urwo rwaba rugiye gusenyuka. Ariko mudugu. Kugeza aho Wowe hano mu zamaribuza rugo rwanjye. kundegera. Ariko Siba, mudugu. Bimeze ceceka, ceceka babibwire umuyobozi, hano hahinduye mu Oya, ni igaraje. umuntu wo kumvugira muri phone, muri kumvugiramo ngaho. Rero reka mbabwire, ngiye reka mbabwire nk'umuyobozi, ngiye kubunga nimudasobana imbabazi ndabareka, zamu tugiye ndabareka mbareke, ejo bundi nongera kumva habaye ikibazo nzabafunga. Urugo Nzabafunga. rwanjye mu nzu nubatse Ariko wahindure mu igaraje. Urumva Zireke. njyewe mudugu, ikintu ndi kubasabira, umunsi uzongera kugaruka aha ni ukuzana za nkoni z'isinga rwose, ukamukubita inkoni 10 Ariko zo kunda abazamu yambuye. baragwi, nawe wabonye ijambo. Ariko rero abantu bari kumvugiramo, ubundi igihugu kidaca imisega cyorora imbwa, nubwo ngo mwande ryabo nawo ngo ni bande. Ugiye Ubu kudukubita. ngubu ukuntu bimeze, umuntu wongera kuvuga ndamukubita inkoni 100, buri we 100 iki gikoni zo kunda. Iyi nkoni iyi ngiyi, nubwo uri nyir'urugo wowe zamu, uyu ni nyir'urugo, uyu ni mabuja, ariko njye ndabayobora. Urabayobora, nanjye Umuntu wongera kumvugiramo nk'umuyobozi, eka mvemo ingofero. Yego. Yego rwose muyobo. Eka nyambika. Uru rugo ni ruri kudukubita. Njyewe buri muntu ndamukubita inkoni 100. Uwasibye. Sibyo, nimutemera kwiyunga, buri muntu ndamukubita inkoni 100. Kamubwiye ikibazo cyanyu, zamucece. Mudugu kabanza. Bambwiye ikibazo cyabo ko Reka kimeze. mvuge. Uyu mugore arakubeshya n'igihe Reka agomba mbanze kubanza mvuge. kuvuga, ahubwo niwe wampoboteye mbere. Ceceka mvuge. Kuki umva mudugu. Kubera icyo ushaka kuvuga mbere. Jewe ikintu cyabinteye biriya byose. Uyu mugabo. Yaransuzuguraga, yirukana abakozi bose. Uyu mugabo ejo bundi ndaza nzamukumbe ngiye kumuhobera hariya, abafashe umuhoro agiye kuntera. Uyu mugabo aransuzugura, ntabwo anyubaha nk'umugore. Njyewe rero niyijye, nta bindi, niyo cyo cyanabindi ntabwo ashobotse. Mudugu. Wamaze kuvuga? Mabuja arabeshye, ngenda muzi. Nambwiye ikibazo cyawe. Uyu mugore bijya gutangira yaratangiye. Muyobozi, nawe urabizi, hano mu rugo cyangwa se mu rugo bagomba kumvikana. Arangije ambwire ngo ninjye ngo koza toilette. Yoze. Hano dufite umuko aho nyine. Si uburinganire. Urumva bwa bugambo bwe ko akibufite. Ariko rero ndi kumva ibintu birimo ari ibintu byo guseserezanya, muzana ibi byo gusenya urugo rwanyu. Icya kabiri, arangije Uyu mugabo afata agira urugo rwanjye amatiku. Ziba. None se kariya kagabo Arangije nabonye hano urugo rwanjye k'ibisitari, aruhindura igaraje. kariya k'ibisitari zawe, niko gatera ijeke? Niko mama. Kariya Wihorahoza. none se kariya gakobwa Wihorahoza. niko gashoke? Kambabwire rero. Kariya gakobwa ni agashuti kanjye, ariko kagombaga gukora ahangaha. Reka Nubwo jyewe yaraye, reka ariko mbabwire, nta ndi kibazo. kubona isaha Waba ari zinageze. indaya yawe. Ndi kubona ku isaha zigeze, ndi kubona no kumpamagara ku isaha. Reka mbabwire ikintu ngiye gufata Udatuma guhura biriya bikora. Umva mbabwire ikintu ngiye gufata nk'umwanzuro. Watuje bakadufatira umwanzuro. Reka mbabwire ikintu ngiye kubafata nk'umwanzuro w'uru rugo, ngiye gufata Nuko umwanzuro w'uru rugo. bitazasubira. Rero ndi kubona ibibazo byanyu by'uru rugo bitumvikana. Rwose Umwe mudugu. aca inyuma n'undi agaca inyuma, ibyo ngibyo ntabwo byo bizubaka urugo nyarwanda rwo kugira ngo mubone n'amafaranga. Mwagakwiye kugira ibyo mukora, abana banyu bakabona amashuri, mugapagasa mukabona amafaranga. None buri wese aravuga ati ndazanye agasore gateye ijeki, nawe uzanye ayo akana udukoko. ngo ni agakozi kawe, nawe ukirirwana n'akana Nta gatoya. kibazo ariko. Ibyo ngo ntabwo ari byo. Umva zamu nawe. Yego mudugu. Aba bantu urabandegeye, ibibazo byabo nabyumvise. Yego. Ikibazo cyawe nacyumvishe, Bambagira ariko igendere, ndaje mbikemure. Ninongera kugaruka aha ngaha nzakwiye ko njya kuba nk'umuyobozi. Igendere. Ariko Genda se, genda. Igendere. Genda. Ariko mudugu, Genda. wibuke. Ihorere yijyane. Njye nari kumusabira inkoni zo kunda uyu. Mureke, nzakwereka za Ihorere yijyane. nzaza kukwereka ukuntu bizagenda. Gusa amahane yawe urashaka Njye nk'umuyobozi nzakwereka. Iyi ni inkoni baduhaye Ihute, genda. kugira ngo tujye dukubita abantu bananiranye kumva. Gusa azarenga kuri iyi nkoni, zamigendera, azarenga kuri iyi nkoni. Iyi nkoni igomba kuzayibakubita, kuko n'ubundi urugo rudahana rworora imisega, niko banabivuga. Inkoni yo kunda. Ariko mudugu, nawe uratukana. We ntabwo nukana. Muyobozi. Nukana gute se kandi Utangiye gucyocorana. kandi nawe warananiranye? Bamuzanye uri Ngaho utari wabyikemura. Umva, mva mugabo, njye ikintu nshaka kugira ngo mwubake urugo rwanyu, ntabwo nshaka kugira ngo musenye. Ibyabaye mu byihorere, musabane imbabazi. Njye nicyo nshaka, kugira ngo musabane imbabazi. Niba mudasabanye imbabazi, Nsaba imbabazi, dore niwe wabitangiye. Uwo si njye. Musabane imbabazi. Nsaba imbabazi umuyobozi agihari. Uwo si njye. Namara kugenda ukahita Noneho imbabazi ndakumena. Nawe wankoreye ikosa, nanjye nagukoreye ikosa, none dusabane imbabazi. Kuki uri kuvuga ngo nzigusa? Namara kugenda wansabye imbabazi akiri hano. Tuzisabane. Namara kugenda ukansaba imbabazi ndakumena. Tuzisabane. Nimudasabane imbabazi rero, ndajya kubafunga muri poste rondo ko mugufunga imitwe. Mutansaba imbabazi Mwasabanye ukaza iyo kunsaba urugo rurimo amakimbirane, musabana imbabazi. Ubifunga se twibye? Musabana imbabazi. Wishe se. Iyo urugo ruzemo amakimbirane, mugasabana imbabazi kandi mukaniyunga neza. Njye icyo nshaka nk'umuyobozi ni ukugira ngo mwiyunge. Kandi mugabo, uyu mugore nakomeza kukubera ikibazo, uzaze kumundegera. Ibyo byo kubwira zamu akaza kundegera mwagwanye mu rugo, mwapfuye ibintu ngo ni amajece n'ibiki, ntabwo mbishaka. Ntundebera. Ujye uza avuga n'abagabo b'iki gihe bagomba kuvuga bakajya kurega. Kukuregera ni uko uno ni icyerekana. Ceceka, uri umunyamakosa. Saba Udashobotse. imbabazi. Koko zaba njye kukuregera? Saba imbabazi muyobozi akiri hano. Musabe imbabazi. Njye kubona amasaha yageze, nshaka Saba imbabazi kugenda. utaza kuzinyaka. Ngiye mu kandi kazi. Ndahita nzireka. Ngiye mu kandi kazi, mujye musabana imbabazi, menye uko bimena bigenda ntahe. Nose ubundi muyobo kuvuga ngo dusabane imbabazi, uri kuvuga ngo nimusabe imbabazi, we nta kosa yankoreye ntaryo. Nawe ararifite, ariko nta Si wowe wabitangiye. Nta nkoko kazibika isake ihari, nta nkoko kazibika isake ihari. Uyu mugabo nawe yaziritse umutwe, nta nkoko kazi ibika isake ihari. Si byo. Nagusaba imbabazi, nawe Si umusaba byo. imbabazi nk'umuyobozi. Ngaho Niwe nsaba bitegetse. imbabazi rero. Ni wowe Ngaho nsaba imbabazi. ugomba kuzitsaba. Ariko ubundi wowe ushaka gusaba imbabazi mu buhe buryo? Ugomba kunsaba imbabazi nk'umugabo wahemukiwe. Mu buhe buryo? Umugabo yaba umugore Mu buhe buryo? bananiranye. Ngaho Icyo kibazo basi ndi bubatse, tubaza kuvugana mu kanya. Ndi kubona ibi byaba ari ikibazo, ariko ndi kubona bagiye gusabana imbabazi. Bampamagaye nk'umuyobozi, naje Hari kubakemura igihe ikibazo, wenda ariko ngombwa kugira ngo urugo bitazabyongera rwawe nuba ari ruzagire wowe umuco unyihobera, nyarwanda. hari igihe wenda Ibyawe bitazabyongera. ndi kubona muyoboye kundagunga, ntabwo mbunzi. Ariko se ko nagushaka Nawe jya mu nama, uraza kumbwira ibyavuyemo. Nugera ku murenge uraza Wowe kumbwira se ntabwo ari ibyavuyemo. ubwumvise. Wowe waje Sawa, guhinduka urakoze. gute ku buryo ugenda ukazana agakobwa hano muri uru rugo? Erega kandi ibyo umuyobozi yabirangije, ngaho ndakubabariye. Ariko mujye musana imbabazi muzikuye mu mutima. Na Mujye kunywa, abantu bajya mu rusengero bakavuga ngo hareruya, bakabika ibibazo mu mutima, bakavuga ngo hareruya, bimaremo, musabe imbabazi. Ariko se sinamubabariye, namubabariye. Nta n'akabizo kaje mu mbabazi se? Kabisa nka Jewe nanjye nubwo ndi umuyobozi, iyo nasere n'umugore tugasabana imbabazi, duhana utubizo. N'ubu mwumva Wowe se kutagaye umugabo wawe. buriya bagateye. Uyu mugore ariko ni ingare. Wasanga nako Umugore ni bagateye. ingare. N'ubu mureba se? Ugomba gutanga n'akabizo. Wasanga nako. Nanjye nkavuga ngo uriya mugore aritonda, none uri kunyeka ko uri ingare. Akira. Ejo ni izo ibyo ngibyo. Buriya akabizo bagateye ijeki nako bakamazeho bagatera Oya, ijeki. ibyo ngibyo Yewe. byarangiye, mujye musabane Muyabazi imbabazi. umugabo wanjye. Ndagiye. Namubabariye, nta kindi. Ndagiye. Igendere, twababariranye, byarangiye. Sawa rata, bye muyobo. Ngaho bye. Ubwo ndaza kubasanga. Bye, ubwo ejo ntazongera kumva mufitanye ibibazo. Muri iyo nzu birarangiye. Urakoze. Imana ibarinde. Urakoze. Sawa. Urakoze cyane. Si ibintu reka nkubwire, ni uko umuyobozi yari Ariko se umbwira iki? Mba nkuteruye nkakujugunya nk'aha hepfo mu Terura. Kubona ibyo. Yavuze ngo ibyo bintu wigize, uraje urabibona sha, ayo wigize. Bigenze gute? Murasubiriye kandi? Ibyo birimo ni ibiki? Nta kibazo, twiyunze. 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 Imana Nta kibazo. ikurinde.